Rayon Sport isaro ry'Inyanza n'ikipe kirangirira rwanjye n'ugutsinda nitwa Gikundiro cya Ndabereye umuvandimwe wa rubanda niba mugira ngo ndabeshya mu bazafana banje n'abanyamakuru bandi hano Suraho Rayon Sport Nyange isaro ry'Inyanza. Kongeye kubasuza nshuti bakunzi ba Rayon Yacu TV. Kuri uyu munsi Rayon Yacu TV iraza kugaruka ku mukino uzahuza Rayon Sport na APR FC. Ni kuri uyu wa gatandatu. Ni umukino watangiye kugenda uvugisha benshi abakunze umupira w'amaguru amagambo menshi. Uwo mukino turaza kugaruka hano kuri Rayon Yacu TV. Turaza kugaruka ku mukinnyi wuri Esombe Onana ibikomeje kugenda bimuvugwaho. Rayon Yacu TV yegera umwe mu nshuti ze za hafi y'umukinnyi ukina muri Rayon Sport ndetse yegera n'umuganga wa Rayon Sport. Bagira icyo badutangariza kubivugwa kuri wiri Esombe Onana. Turaza kugenda tugaruka ku makuru menshi ari kugenda avugwa kuri uyu mukino uzahuza APR FC na Rayon Sport. Ibyo nta handi wabisanga uretse kuri Rayon Yacu TV. Wowe utarakora subscribe, icyo usabwa ni ugukora subscribe, ubundi ukareba hejuru hano hari akazogera ugakandaho kugira ngo uko amakuru ya Rayon Sport yashyizeho ujye ubasha gutubona amakuru y'ikipe yawe. Ubaye utari umukunzi wa Rayon Sport ntago ari ngombwa, nta gushishikarizwa gukora subscribe kuri Rayon Yacu TV. Iyi ni Rayon Yacu TV. Bantu b'imahanga n'ab'iki gisata cyose benshi muri mwe Rayon niyo nshuti mu kubyatura kwanyu bidutera ishema Imana niyo nkuru iba. Kuri uyu wa gatandatu ku isaha y'isa 9 kuri stade regional ya Kigali ruzaba rwambikanye hagati ya Rayon Sport na APR FC. Ni umukino utegerejwe n'abakunzi benshi w'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Ni umukino w'ishyiraniro, ni umukino ufite icyo avuze kuri aya makipe yombi. APR FC igihe yatakaza uno mukino Kiyovu Sport yahita yicaho ikayirusha inota rimwe. Rayon Sport mu gihe yatakaza uno mukino Musanze AS Kigali izo zose zishobora kuza zigata zica kuri Rayon Sport. Ni umukino ukomeye ku mpande zombi, ni umukino abafana bakaniye, ariko kandi ni umukino abafana bakomeje kugenda binubira uburyo amatike yabaye make cyangwa se uburyo bahawe imyanya mike yo kuba bakwinjira muri stade regional ya Kigali. Abakunze umupira w'amaguru bati ni umukino twashakaga kureba ku bwinshi, batariko kandi twahawe amatike make. Abona abakunzi ba Rayon Sport ndetse n'abakunzi ba APR FC kugeza ubu ngubu ku isaha y'isa moya n'iminota mike hari hasigaye amatike mbarwa. Bivugwa yuko hari hasigaye amatike atarenze 200. Bivuze iki? Bizajya kugera ku munsi w'ejo cyangwa se ku munsi wa gatanu amatike yamaze gushira. Abakunzi b'umupira w'amaguru rero bati rwose Ferwafa ahangaha rwose mutwemye uburyohe bwa ruhago. Bati amatike mwayagize make namwe murakabya. Bati iyi match mwari mukwiye kudohora, wenda mugakaza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Batariko natwe tukareba uyu mukino kuko ni umukino umwe, ni umukino tuba dutegereje muri sezo, ni umukino w'imboneka rimwe. Bati rero Ferwafa rwose hano waratugoye cyane. Abona abakunzi b'umupira w'amaguru cyane cyane, ariko abakunzi ba Rayon Sport n'abakunzi ba APR FC, abakunzi ba Rayon Sport hirya no hino mu groupe bo barakamejeje amatike bayagura ku bwinshi. Bati turashaka kuzura stade regional ya Kigali twenyine, maze abakunzi ba APR FC abo bakunze kwita ibikona bakaza bakabura aho bamenera cyangwa se bakabura aho binjirira, bagasanga imyanya bamaze kuyifata. Ese bizaba bimeze gute kuri uyu mukino? Bamwe mu bakunzi ba Rayon Sport bati nubwo itike mwayihanitse mukayishyira hejuru, atariko kandi nanone ntibibe ku bafana ba Rayon Sport gusa cyangwa se ngo bibe kuri rubanda rugufi, ahubwo n'abandi bose muzabakanire nabo babashe kwinjira muri stade bishyuye nkuko natwe twinjira muri stade twishyuye. Abo ni abakunzi ba Rayon Sport. Bati nta muntu ugomba kureba ikipe yacu ku buntu kuko natwe ubwacu tuba twahebye rwinshi, tuba twemeye tugatanga 5 byacu, tuba twemeye tugatanga 10 nandi, atariko abandi bakaza bakayirebera ubuntu. Abo ni abakunzi ba Rayon Sport bavuga bati niba bashyirashyizeho kwinjira ku mafaranga ari hejuru bibe kuri buri wese, ntazagire umuntu uzinjira muri stade ku buntu. Bati kuko Rayon Sport yahawe amatike make byaba bibabaje rero hinjiye umubare munini w'abantu binjiye ku buntu, ugasanga stade irimo nk'abantu 100 binjiye ku buntu mu gihe ikipe iba yemerewe kwakira abantu 3500. Byaba ari bibabaje cyane. Bati niyo mpamvu Rayon Sport igomba kugira icyo ikora
maze buri muntu wese akinjira muri stade yishyuye keretse abanyamakuru n'abandi wenda bafite uburenganzira, atariko abandi bagomba kwinjira badafite icyo bitwaje. Abo ni abakunzi ba Rayon Sport cyane cyane, ariko bagaruka kuri uyu mukino n'ibiciro bihanitse, ndetse banabona yuko abafana bazaba ari bake muri stade, bavuga bati rero bibaye byiza rwose Ferwafa wadohora wenda ukagera nk'abantu 5,000, bati kuko 4,000 ni bake cyane. Abo ni abakunzi ba Rayon Sport n'abakunzi ba ruhago muri rusange bashakaga kwihera ijisho uyu mukino, bavuga yuko babangamiwe cyane. Tise tubangamiwe n'ibiciro byashyizweho byo kwinjira, ahubwo tubangamuye n'imyanya twahawe yo kwinjira, bati ni imyanya mike cyane. utisina na jyojyori n'abapolisi Kagere na Jacques Nshuti ntibahusha. Ekipe ya Rayon Sport nayo yafashe hasi hejuru mu gukora imyitozo yakaniye umukino, ari nako ikangura abakunzi ba Rayon Sport kuyiba inyuma, bati nta kabuza ntabwo tugomba gutakaza ino match. Abakunzi ba Rayon Sport nahoze mbona hirya hino mu magroupe bari kugenda batebya, babwira abayobozi b'amagroupe bati nituramuka dutsinzwe namwe muzegure. Abo ni abakunzi ba Rayon Sport bakomezaga kugenda bagaragaza uburyo iyi match batagomba kuyitsindwa, bumvisha abayobozi b'amagroupe ko nibayitsindwa nabo bagomba kwegura bakava ku bwadimyeni bw'amagroupe. Nabonaga bagenda batebya cyane, ariko kandi ibi bigaragaza ko ari match bakaniye, ari match badashaka gutakaza. Hirya no hino mu magroupe atandukanye abakunzi ba Rayon Sport bari kugenda batanga prime ku bakinnyi bayo, bati mugerageze uko mushoboye, buri wese atange prime, maze tugerageze tegure match y'igikona tuzabashe gutsinda igikona, dore ko hashize igihe kinini Rayon Sport idatsinda igikona. Abakunzi ba Rayon Sport bati gutsinda igikona yibuze hagasigaramo amanota 5 ni intambwe nziza yo kugisatira, kugira ngo natwe tube twareba yuko twakwegera igikombe cya shampiyona. Abo ni abakunzi ba Rayon Sport bati mukora iyo bwabaga, dutegure match, dutegure ku mpande zombi, yaba abafana, yaba abayobozi, yaba abakinnyi, turebere hamwe cyangwa se dusenyera umugozi umwe, turebe uko twakwegera iki gikona tukaba twagitsinda. Abo ni abakunzi ba Rayon Sport hirya no hino mu magroupe atandukanye. Ifisi banirirwa rishaka isaro ry'Inyanza. Ku munsi w'ejo mu bitangazamakuru hiriwe amagambo avugwa yuko Willy Essom Onana yaba atari gukina imikino ku bushake bwe. Ibitangazamakuru bivuga yuko uyu Willy Essom Onana yaba ari muzima, yaba ahubwo afite abantu babiri inyuma badashaka akakina, bamutegetse ko atagomba kwitabira imikino ya Rayon Sport, cyangwa se bamutegeka yuko atagomba gukina. Ubwo byumvikana ko wenda bashaka kumvisha ko hari icyo bamuhaye kugira ngo atabasha gukina imikino. Ibi byatumye Rayon Yacu TV yegera umwe mu baganga ba Rayon Sport agiye icyo dutangariza, ati ntimumvuga amazina, atari icyo nababwira cyo Willy Essom Onana ararwaye. Uwo ni umuganga wa Rayon Sport. Mohamedi ngwino musore utsinda agatsindagira imidari. Ati simbona impamvu Willy Essom Onana yaba adashaka gukina Rayon Sport. Ati bivugwa n'itangazamakuru rero, ati mubyitondere, ati ntago ariko bimeze. Ati Willy Essom Onana arwaye mu rukenyerero, yavunitse ku mukino wa Etincelle, mwese mwarabibonye. Bati rero nta hantu hadapfa gukira, nta hantu hadapfa gukira uko hiboneye. Ati rero ntibabayobye cyangwa se bibashuka. Bati abaganga ba Rayon Sport nibo batanga raporo, bati ntago bigeze batangira Willy Essom Onana yuko ari muzima. Ati iyo raporo ntago twigeze tuyitanga. Ati kandi Willy Essom Onana amaze igihe yivuza kwa Rutamu Patrick, uyu ni umuganga uvura ikipe y'igihugu Amavubi. Ati rero ati bigaragara byo uyu mukinnyi ararwaye ntago abeshya. Ati rero biri kuvugwa mu itangazamakuru ntago ariko bimeze. Ibi ntago Rayon Yacu TV yagarukiye aha ngaha, yegera umwe mu bakinnyi b'inshuti za Willy Essom Onana nawe agira icyo adutangariza. Imwe Rayon niyo nshuti mukubyatura kwanyu bidutera ishema. Imana uwo mukinnyi ati nanjye nimumvuga izina, batariko reka mbabwize ukuri. Bati ubundi umupira w'amaguru
iyo uri umukinnyi ukiri muto cyane cyane uba wifuza aho wajya hose wakumva wakina. Bati niyo baguha amafaranga make atari ko burya baguhaye amafaranga menshi ariko ukaba ku gatebe ntago bikunezeza. Bati rero birarutwa ko baguha amafaranga make ariko ukajya mu kibuga. Ati se mutekereza ko uyu Willy Esombe Onana yaje mu Rwanda ataje gukina? Ati Willy Esombe Onana yaje muri Rayon Sport kugira ngo yigaragaze abo yabona andi makipe. Ati se kuba atari gukina mutekereza yuko Willy Esombe Onana we bimunejeje? Ati kuba atari gukina ni amahirwe make kuri we bishobora gutuma wenda atazagaragara cyangwa se atazigurisha nk'uko yabishakaga. Ubundi yumvaga yakina uyu mwaka mu Rwanda ubundi agahita yigurisha kuko yaratangiye kugaragaza ko ari umukinnyi ushoboye. Amakipe yaratangiye kugenda abona ko ari umukinnyi ushoboye ashobora kumurambagiza. Ati rero kuba atari kwitwara neza cyangwa se kuba noneho no mu batsinze ibitego byinshi atakigaragara kuri afishe yabo, ati ibingibi nawe biramubabaza. Ati kandi mwibuke yuko Rayon Sport ifite Musa Esenu muri kwitwara neza. Ati se mutekereza ko Willy Esombe Onana yakwemera ko hari umuntu uza akamurusha ibitego cyangwa se akabona yuko hari undi tutazamu waje muri Rayon Sport ushoboye maze wakemera kuguma iyo ngiyo ku gatebe? Ati oya, ati ntago ariko bimeze. Ati Willy Esombe Onana ararwaye kandi mu byumve nk'abafana ntago Willy Esombe Onana adashaka gukina Rayon Sport. Bati ibyo ngibyo ni bikabyo biri mu itangazamakuru cyangwa se n'abantu bafite icyo bashaka kugeraho bari hirya mu itangazamakuru. Bati Willy Esombe Onana nawe yifuza gukinira Rayon Sport ntago yaje mu Rwanda ataje gukina. Ati yaje mu Rwanda agira ngo ahace ubundi akomeze ajye hanze y'u Rwanda. Ati rero kuba atari gukina bimugabanyiriza amahirwe nawe yo kuba yagaragara ku ruhando mpuzamahanga. Ati rero mwumve ko nawe bimubabaje kuba atari gukina. Ati kandi nawe bashaka gukina. Ati mu minsi yashize mu bitangazamakuru mwagiye mubyumva Willy Esombe Onana yashakaga kugaruka mu myitozo, abaganga ba Rayon Sport bakamubuza bati buretse tutaguhomba, buretse uzagaruke mu kindi gihe umeze neza. Ati se mutekereza ko yashakaga kugaruka vuba ari yihe mpamvu? Ati nuko ashaka gukina. Atari abaganga ba Rayon Sport ntago bigeze bifuza ko ahitaza agahita akoreshwa. Bati nabitonze tutazamuhomba igihe kinini azagaruke yarakize neza. Bati rero Willy Esombe Onana afite imvune ikomeye cyane ku buryo ashobora kuzamara ino seza adakinnye. Atariko kandi Willy Esombe Onana nawe yashaka gukina Rayon Sport nkuko bivugwa ntago ariko bimeze. Ati ni umukinnyi ukunda gukina, ni umukinnyi wababazwa no kutajya mu kibuga. Ati rero mwirinde ibiri mu itangazamakuru ntago ariko kuri. Yeka ijuka hajura hombe ngarambi urawa budugomezira urutieri ali. Ngayo nguko ngibyo biri kuvugwa kuri Willy Esombe Onana. Ariko kandi natwe nk'abafana twicare dutekereze dusesengure, ntitugapfe kumva ibyo twumvise byose ngo tubyakire nk'ukuri. Natwe tujye twisesengurira nk'abakunzi ba Rayon Sport turebe se koko nibyo. Ese Willy Esombe Onana koko ntagashaka gukina Rayon Sport? Ibyo ngibyo buri wese ajye yicara bitekereze, atekereze nawe n'umukinnyi ni kariyeri ye, ntago yakwifuza kuza ngo ajye ku gatebe. Ati rero ibyo ngibyo ntago ariko bimeze. Uwo n'uwegereye Willy Esombe Onana. Willy Esombe Onana ni umukinnyi wa Rayon Sport ufite amasezerano y'imyaka 2 kuzageza muri 2023. Bivuga yuko uyu mwaka urarangira hiyongereho undi mwaka ugiye kuza. Ese ni yihe nyungu y'abafite mu kudakinira Rayon Sport? Ngibyo bikomeje kugenda bigarukaho n'itangazamakuru rya hano mu Rwanda, ariko kandi abandi babinyomoza. Ngibyo biri kuva kuri Willy Esombe Onana. Rayon Sport na APRFC ni umukino utoroshye, ni umukino w'ishyiraniro. Abakunzi ba Rayon Sport murasabwa kuba hafi ikipe yanyu mutanga prime mukanda akanyenyeri 702 urwego S. Abashaka kuba muri groupe ya Rayon Yacu TV namwe mushaka kutwandikira kuri 0788476591. Ushaka kuba kandi mu yandi magroupe cyangwa se kuba mu fan club ushobora kutwandikira ukatubwira fan club wifuza kubamo, maze natwe tukagufasha kuba wagera muri iyo fan club. Iyi ni Rayon Yacu TV, amakuru ya Rayon Sport kuri Rayon Yacu TV nakagaruka. Nge ndi Modric. Ubu nkuba n'ubutitsa nitwajaga kwaya kandi nizeye Imana nzakarema gakumba, nzakugabira ishyo abawe bakame, nzakujyana i Kanombe twibire mu birere.